utukufu na sifa ni zako Mungu wa miujiza mfalme wa majira yote njia ya kweli na uzima ni wewe utukufu na sifa ni zako Mwami Yesu nashimwe nshuti yanjye uri ya hari ibintu abantu bajya bavuga kandi nawe ngira ngo warabyumvise ikintu bita igisubizo ujya kumva umunyamase shavuza twiteka agusubije ati ikifuzo cyose wari ufite cyose ati ibyo byose mwari mufite uwiteka arabirangije yumva akenshi hari ujya mu masengesho kumva waravuze ngo ibyo mwari mufite ngibibazo ngo uwiteka arabirangije umva nkubwire rero hari igisubizo cya nyuma kirahari kirahari iyo ngiye kugira isuzo rukumbi cyiza kandi kizakubaho ikibazo cyose ufite uko cyaba cyitwa cyaba icyo mu bukungu cyaba icy'imiryango cyaba icyo mu buzima cyaba icy'amadeni cyaba icy'amafaranga ikibazo cyose ufite dore igisubizo ngiki kandi turebe mu bakorinto urwa mbere yandikiye abakorinto Pawulo 15:26 yavuze ngo umwanzi wa nyuma uzaheruka gukurwaho n'iki urupfu umwanzi wa nyuma ndashaka kugira ko igisubizo ari urupfu rero urupfu ni igisubizo cyawe kizasubiza ibibazo byawe byose ibibazo byose wibaza ibibazo byose wibaza urupfu ni igisubizo cyawe kubera ko Bibiliya iravuze ngo umwanzi wa nyuma uzaheruka gukurwaho ni igiki ni urupfu urupfu niwe nicyo gisubizo cyawe kizasubiza ibibazo byose ufite ndashaka kugira ko bimwe mu bibazo ufite bizakemurwa n'urupfu aya magambo arababaje kuyumva ariko ndashaka kugira ko hari indwara utazakira rwose urupfu rwazo ukabura ikize he nabimana igira ati ndagukijije akaba aratahe ntabunyo nyuma yarwo ntakuzongera kurwara umva udasubijwe se niba hari abantu bakwanga rero hari igihe bazakwanga kugeza igihe n'upfu nta kindi babikoraho ntibakwanga wapfuye kuko ntacyo bagutwara hari igihe uzajya kureba ugasanga urupfu ni igisubizo rukumbi cya nyuma kwibaza abantu bafite urupfu nicyo gisubizo cya nyuma cyo kumiruho yawe yose yusomye mu byahishuwe 14:13 naho habigarukaho Yohana yarabyeretswe yagiye kumva ijwi yigana ibingi ni kubabwira hari ijwi ry'Imana ryana bivuze ijwi ryaraje rivuye mu ijuru 14:13 mu byahishuwe rivuga ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andika uti uhereye none hahirwa abapfa mu mwami wacu gupfa ariko bapfira hehe mu mwami impamvu ngiye nkuyo nkugira ngo umurokore wa wundi wamaramaje uvuge ngo gupfa ni Kristo no kubaho kubaho ni Kristo no gupfa ni inyungu mbanze icyo nkubwira ntaga abantu bapfira mu mwami hari abapfira mu isi abapfira mu byaha hahirwa abapfa bapfira mu mwami mwari muzi ko gupfa umuntu agapfira mu burokore bwiza mu bukirisitu ari amahirwe nayo urumva ko atayaba abaye amahirwe urupfu cyari ikibazo ariko baravuze ngo iyo bibereye mu mwami urupfu rubereye mu mwami ngo bari amahirwe umva impamvu rero ngo ni ijwi ryavuze ngo umwuka nawe aravuga ati nanjye reka mvuge nanjye nungemo umwuka nawe aravuga ati ye ati ye baruhuke imihati yabo ngaho rero urumva uzaruhuka ari imihati yawe izo nduruburi zituma utaryama udasinzira ura ureba urara kuri telefone uraruhamagara uhora wiruka wirukanga umva umwuka nawe aravuze ngo ye uzaruhuka imihati yawe imihati aranavuga ngo ariko n'imirimo yawe wakoze igende ijyanye nawe ndashaka kumwisha yuko rero urupfu ari ikintu cyitwa igisubizo cya nyuma ibintu byose ujya wibaza byaba ari ibyo wibaza kuri wowe n'ibyo wibaza ku bandi urupfu niruza uzaba igisubizo waruzi se ko ibyo bintu ariko bizagenda nyuma y'urupfu ntawe uzagutumira mu bukwe ntawe uzakurushya ntawe uzakubyutsa ntawe uzakugora mbese urupfu niruza uzaba usubijwe rwose burundu ntawe imihati yawe yose izabirangiye none ikibazo gihanije uzapfira hehe rero wari uzi ko abantu bajya bavuga ngo uyu muntu ashyinguye mu mva nziza ngo uyu muntu yagiye mu isanduku nziza mu modoka nziza Bibiliya iravuga ngo hahirwa abapfa bapfira hehe bapfira mu mwami kubera iki ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo igiye baherekeje niyo mpamvu nkubwira ngo
urupfu ni yo mwanzi wanyu muzakurwaho kandi urupfu ni igisubizo kuri wowe kuko nicyo cyanyuma nyuma yaho nta kutsonya kugora nta uzonya gukurushya rwose urupfu ni ruza nange inyuma yarwo nta wonzongera kuba ngoye tawe nzabangoye nzaba nduhutse imiruho n'imihati yange ariko ikibazo kirabaza ngo uzapfiriye hehe ingorane y'urupfu rero aho rwabereye ikibazo ntirubwire umuntu wasanga n'ubu ngubu hari abantu bari bupfi batari babizi niyo mpamvu kuba mu mwami umuba muta utarwaye uba mu mwami igihe cyose katwumva ni mudukomeze Ukashinda kifo Jemedari wa vita Kasema yamekwisha Wanyemerera ngafatanya nawe indirimbo iri mu 6 mu ndirimbo zo mu gakiza Iyi ndirimbo ko nayo numva nayo irimo ubutumwa butari butoroshye Iri mu 6 mu gakiza aravuga ngo yemenga ubushyo bw'Imana Mwihangane ibihe bito Mu muri wa murwo horaho muzabona y'ibyishimo ngwasigaye igihe gito intambara ikashira urumva satari bya bindi nababwiraga nti urupfu ruzamara ibibazo byose ufite gitoro cya kabiri yaravuze ngo ntukarogwe muri iyi si reka ntibazakoroge burya kureka imana n'ukorogwa bajya bavuga ngo barakuroze umuntu baroze n'umuntu waretse imana niba utazi imana wararuzwe uburozi wariye ni bubi ntukarogwe muri iyi si ntukareke imana yawe kureka imana no kudasenga nibwo burozi yavuze ngo no mu makuba no mu byago ukurikira umwami Yesu kureka imana no kuryo buroze yaravuze ngo buri munsi aguhakunesha byose ku kitabo cyawo cya kabiri ya gatatu yaravuze ngo unanirwa mu rugendo inzira imaze kuramba hari igihe unanirwa pe ukareba igihe wakirijwe urugendo ukunda ururerure rukubereye gutyo ibyo wifuzaga ntabwo wabigezeho abandi mungana bageze ku bintu byinshi bafite amashimwe wowe nta cyahindutse yavuze ngo unanirwa mu rugendo inzira imaze kuramba no mu makuba y'iyi si Imana izakuruhura ngo hasaba umunezero wo kunezeza umugenzi uruzi ko udakwiye kureka urugendo kubera amakuba yo muri iyi si ngo hasaba umunezero wo kunezeza iki umugenzi ageze ku cyakitero cya kane aravuga ngo nitwizera rero ahangaha inyigisho niza kwizera nitwizera tuzabona cya gihugu cyo mu ijuru kandi iyo ni inkuru nziza nta kizatugerageza ngo turi hafi yo guhurira mu ijuru nkakubwire ko urupfu mu gisubizo za kikuri imbere ibyo ntunabisengera uretse gusengera uko wapfa umeze naho ruzagusanga ariko iki gisubizo nawe uzagihabwa muri ibyo avuga ngo nitwizera sabona cya gihugu cyo mu ijuru ngo iyo ni inkuru nziza nta kizatugerageza ageze kuri gatanu aravuga ngo aha hantu waca akarongo nidutumirwa n'urupfu invitation izakuzaho yitwa urupfu ngo tuzimukane ibyishimo ni invitation yo kwimuka ni ubutumire bukubwira ngo ukemera ko nabona ubutumire usabwe kwimuka hari igihe wumva utumenyetso mu mubiri ukumva utumenyetso mu mubiri kuko ubutumire burimo buza kumva ibintu mu maguru kumva ibindi mu mugongo kumva kurya mu buro bavu biriya byose neza invitation no kubwira ngo gahunda ni irakomeje ni rapeli hari igihe umuntu ayashyiramo reveye muri telefone akayibwira ngo uze kunyibutsa ukavuga uti ukashyiramo porogaramu zo kwibutsa niba wumva imisongo ikurya mu mugongo indi ikakurya mu maso indi ikakurya mu maguru waryama ukumva ntushaka kubyuka uzahita umenya yuko wikwibutswa ko hari ubutumire bwutegereje muri ibyo yavuze ngo nidutumirwa n'urupfu rero ni invitation ivuga ngo ukimara kubona abona ubutumire usabwe kwimuka azaza ibaruwa ivuye ahantu izanywe n'urupfu ikubwire ngo urimuka ariko yavuze uyu mugabo ngo nzimukana ibyishimo ntabwo tuzaba warawe ngo tuzimukana ibyishimo aravuga ngo ibyo twiringiye byose ngaho rero cyangwa isundi ibyo twiringiye byose tuzabibona mu ijuru ni ukuvuga ngo bya bindi urusengera bya bindi umunezero ushyitse niwo ubonye nta kintu watuma unezerwe ngo ibyo twiringiye byose tuzabibona mu ijuru aravuga ngo hazaba amahoro menshi n'umunezero uhoraho mvura nkubwire urupfu ni igisubizo cya nyuma ku buzima bwawe imana izagusubiza ikintu kitwa urupfu nacyo kiri mu bizazi wawe kuba waravutse rero yobo yaravuze ngo umuntu abyawe n'umugore ngo amara igihe gito niho cyuzuyemo umubabaro ngo iminsi ye
ni nk'ukorera ubuhembo mu bisubizo ufite hari ibyo Imana yakubwiye sinzi ko ubwiye kuzanapfa niba utarabyumvise mu baguhanuriye ubuhanuzi bwemere mu gisubizo kindi Imana igiye kuzagusubiza no gupfanagiza gusubiza ariko nisanga warapfire muri Kristo Yesu uzahita wibukana ibyishimo kandi ibyo wiringiye byose bazabana mu ijuru naho iyi muri Kigali rwose reka kubeshya abantu nta byiringiro bihari nta mugabane bibaho Washington ijya yubaze ntago wa Tokyo mu Japan reka reka nta gihugu wajyamo nta mugabane wajyamo yavuze ngo ibyo twiringiye byose uzabibona mu ijuru igisubizo rukumbi cy'ibyiringiro by'abizera tuzabibona rukupfu ruje nirutanaza uzamurwa umubiri uyu mubiri ugomba kuwamburwa kugira ngo uhabwe ibyo wiringiye byose kandi nahangaha ntago bihaba yaravuze ngo ibyamafa atigeze kubona ijyama kutigeze kumva byutatekereje ibyana yakurikiye Imana azi impamvu ambaye indirimbo ndego na gatatu mu ndirimbo zo mu gakiza wiririmbe ayo kuzasanga handitse ngo nidutumirwa n'urupfu hazaba ubutumire bw'urupfu tuze mukana ibyishimo ibyo twiringiye byose sayibona mu ijuru Imana iguha umugisha reka twumve indirimbo hanyuma nkugire inama gusengere kuko ndabona ko aho tujya ari hafi Jemedari wa vita Kasema yamekwisha Jemedari wa vita Ukashinda kifo Jemedari wa vita Nshuti y'umusaraba rero ndagira ngo dusoze ngusengera nkubwira ko nubwo utabitekereje ariko mu gisubizo cya nyuma uzabona no gupfa kurimo urupfu ruzaza ruba igisubizo cya nyuma cy'ubuzima bwawe cy'ibyifuzo ufite byose bizabikemutse ninde wapfuye kugira icyifuzo umumbwire ninde wapfuye akongera gusonza ninde wapfuye akabura aho aba ninde wapfuye akabura icyo yambara ninde wapfuye agapfa yamara gupfa akaba afite ikibazo cy'amashuri ninde wapfuye akona hari ikibazo afite abantu bapfuye ntibaruhutse kankubwire rero nitura abambere uzabaza imyaka isimaze abatubanjirije baba kwandi isibe aba abuvukamo baba hehe none suzi ko ari igihe kizagera ntitumenye ko ukibagirana nta uzibagirana icyo ibyo by'ububizi kizagera utubetse kikubona waragiye ahantu wagombye gutekereza uyu munsi ndumva nagusengera Imana kuko ntagushaka gutinda ariko ndashaka kumwisha yuko turi ubushyo bw'Imana dukwiye kwihangana kandi mu murwa uhoraho hazabaho ibyishimo kandi asigaye igihe gito intambara ikarangira iyi intambara y'ubuzima izashira iyo uvugana namwe yakizagera mbe nta muntu ngoye n'umwubaho mbe nta muntu umwe ngoye nta n'uwanduhije n'umwe nta muntu umwe ngoye nta n'uwanduhije pe ntawe ngoye ntaguye umuryango wanjye ntaguye abana banjye ntaguye umuntu umwe tutanye isano ntawe ngoye ntawe naramuwe uru ruhu rugorana naramuwe iyinzu igorana ndumva nagusengera kuko wari ukwiye kumenya ko hari ibyishimo abantu bazabona ntibikubuze gukora ujye mu kazi ariko uteganya ko wagiye utagaruka bizatuma wezwa ko umwanditsi yaravuze ngo ufite ibyiringiro biboneze nk'uko ngo waboneye ndumva nshaka gusengana nawe iri sengesho kandi unyemerere usenge asize impamvu sinzi nawe niba nawe ufite ujya wumva ibimenyetso by'ubutumire mu mubiri wawe hari indwara zimwe tutazakira iyo wanywa imiti ahubwo ugasanga ahubwo biri kukwibutsaho gahunda ikomeje porogaramu iracyakomeje hari igihe turwara kuko tugashakisha imiti tukanakira pe ariko urakira ukongera ugataha n'Imana yakuzura ugasubira muri ubu buzima Lazaro yarazutse rugararagenda nino rero ntago ariho tugomba kuba ariko gusengera Imana kamyemerere bikubere uko wizeye Mwami Yesu reka ngushimire ku bw'ineza yawe ngushimire ko twebwe dufite amakuru abisi ntago babizi bazi ko byarangiye ko twe dufite amakuru ku nyuma y'ubuzima hari ubundi hari umunezero mu ijuru abera bazataha n'ukuri abera bazataha kandi si ntago zaturamire tujye gutangira ijuru abiri barazamutse bayo nuki barazamutse iri yaragurutse ku manywa baramureba isarabuga ati nukora arazamutse abera bazataha ndagushimiye Yesu wanjye ko nanjye nzataha kandi ibyo byiringiro n'ibizima ntabwo bikoze isoni ijuru iyo riza kuba ridahari kuko baturihira ubusa ariko ibigaragara ni uko nawe wazamutse ukaza avuga ati ndabagiye ko ngiye niko nzagaruka kandi ibyo byiringiro birafatika kuko n'umwuka wera araza akabihamya hari urukundo rw'Imana rutwuzuye n'umwuka wera bihamya ko ibyo tuvuga ari ukuri abera bazataha urakoze Imana mu izina rya Yesu ko utubikiye igihugu kidashiramo amahoro igihugu kitabamo intambara n'akaga n'amakuba igihugu tutazaba ariho dutura aho abantu bazaba banezerewe batirukanka nta gahunda bishe nta muntu n'umwe ubirukanka hejuru nta manza zihari zo kuburana imanza zo kurenganya abantu
mwami ndagushima ku ijuru rihari yo ridahaba twatwarurukagiye ubusa ubwo rihari turakomeye urakoze mana mu izina rya Yesu amen Yesu Na amina